bw'amashusho cyangwa mudukurikire mukoresheje TuneIn. Isahani Ni ya gatatu. ikiganiro mpundo y'ukuri cya B&B FM mu mwezi, twari tukigaruka ariko erega bira bintu byari bidufasha umwanya munini kandi morale hari n'izindi nkuru ariko nibyo ufite ubwino na buri sahibi yuvugira mu kintu gifatika ndavukura Jonathan cyane yarimo kubara amasasu inyuma hari ikintu kamarade yaratubwiye ni karegera ndi kubwira ni utaruhari yego yaravuze ariko tubwira bijyanye na wa mukobwa n'umuhungu ngo babenganiye kuri kwa makuza ariko tubwira uwe nk'umu cameraman ati ngira nabibonye kare kuko mu mashusho ubundi hari ishusho hari ishusho utafata bigutunguye hari utwo bita ngo wide medium utwitwa close up gufata nkaha gusa uburyo umuntu niba arakaye bya bintu bya hano bigaragara bira bintu bisaba ko witonda kuri kamera ugakora zoom in zoom out ariko byose byari birimo none uwo musore wabenze umukobwa hariya byabaye kamera zimunsi kamera umukameramani yiteguye nk'umunyamakuru kandi ntabwo ari bimwe abaturage ngo yongo dore bibaye agahita ashyiraho telefone oya iyo ushyiraho telefone ujya gukanda kamera byaraye cyangwa byirukanka ubona ko dore icyayi kiva mu gikombe kigomba ngo we yari yabibonye ibi byo rero biragoye ariko iyo dosiye irimo utuntu twinshi ngiye vraiment yavamo filime muza n'ubwino byaba ukuri byagira gute n'inzego ziri harimo pati y'ukuri harimo pati y'ikinyoma ariko byanze bikunze ntabwo kamemu ba nyirabyo barabyivugira ab'imiryango y'umugore ab'imiryango y'umugabo abaturanyi ubuyobozi ko bifite n'abafanara bavuga ati ntidushaka amajwi ajya hanze ariko ntabwo ari ikinyoma ijana ku ijana nta nubwo ari ukuri ijana ku ijana harimo nka 63 na 40 ntabwo yaburamo ariko inzego z'iperereza zizazana amakuru nuko rero we telefone wariho karege yavugaga iki dushobora irareba akazi waretse se irareba akazi gesuye aha nta banga ribamo bari bambwiye ko bagiye kumpa nimero bagiye guha Aline nimero zanjye agahamagara ahamagaye nyiraha twamwumva nahamagara nasohotse nzababwira ku wa mbere cyangwa se ku wa mbere azahamagare ariko ibyo bambwiraga ni uko hari akantu kamwe kamere kuko ingenzi babanje kunshinja ko twabogamiye ku mugabo buriya se twabogamye ngo turi kuvugira umugabo kurusha umugore no ariko umugabo nuko mu nkuru zagiye hanze mu itangazamakuru umugabo ntabwo yari yahawe ijambo bamanze batwumve neza twabyise plank kandi byarabaye umugabo ntabwo yari yahawe ijambo niyo mpamvu mu nkuru zose ziri buvugwe njyewe njya gukurikira iyi nkuru nagiye mbaza cyane ku ruhande rw'umugabo ko umugore nari mfite mu nkuru umugabo ntagaragara ko mutangiye kwisobanura ni 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi kwihangira imirimo uburinganire kurwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo kurwanya imirire mibi n'ihohoterwa mu bana b'u Rwanda kwihugura mu bumenyi butandukanye byose yego reka tuve kuri ibi rero twumvise ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwaho famiye ya Bertrand Narine bari batuye turi kumwe na mudugudu mwaramutse aho nyakubahwa mwaramutse oya twibwire mu mazina ntabwo nyakuvugira uwo mugabo mudugudu ari hanze yee ngewe nitwa Mvuke Migo Jean Pierre ntabwo uri umuyobozi w'umudugudu ariko nawe ari mu basinye kuri iriya baruwa Mvuke Migo nshinzwe umutekano nkaba namutwara sibo waho byabereye aho ngaho muri uwo mudugudu yego sibo bita kwihesha agaciro umudugudu harya ni uwe ni Kanserege akagari ni Kanserege umudugudu ni Kanserege ok noneho ikibazo cyo kwa Bertrand wenda nta ntereye mu mizi umudamu yigeze kuturegera yigeze kuregera mudugudu mudugudu ajyayo ariko arampamagara ahamagara n'undi mutwara sibo bita Korodina tujyanayo turi batatu tugezeyo baraburana ndetse icyo gihe umudamu aza gutsindwa atsinzwe arahaguruka umugabo yaravuze ati ntabwo ndakomeza kuba mu makimbirane angana atya nareke nshyikira imyenda yanjye nigendere mve mu rugo
Ataho kugira ngo kuko umugabo umugore yavugaga katamushaka rwose. Eh. Umugore ni umugore ni udashaka umugabo. Ni udashaka umugabo. Yego. Umugore umugore umugabo yarahagurutse umudugudu aramubwira ati ntago njya mu cyumba cyanjye niho ugiye gufata imyenda mujyane n'umugore amuho umutwara siwe w'umudamu. Barajyana. Iyi saa tuvugana ngende ku kagari nta nubwo ndi muri quartier ndi ku kagari kacu twagiye muri joke. Yego. Mu gitondo. Yego. Noneho bagiye mbageze mu cyumba umugore arataruka abasingiye umugabo aramuniga. Umugore ni umugabo? Yego. Mhm. Njye nkubwira nabisubiramo. Yego. Wa mutwara si wo mudamu ni waduhamagara atubwira ati ni mubanguke. Aramuniza. Umugore yarwanya ari gukubita umugabo. Ehe. Turagenda turabakisa. Eh. Wa munyamakuru we wenda ako nagaciye ariko nagira ngo ngwe detail intambara zari anzigiyemo inshure eshatu. Mhm. Ubukurikiyeho nanone nagiye yo uwo mudamu yakubise umukozi. Mhm. Amuvuna umugongo. Umugore akubita umukozi? Eh byarangiriye kuri RIB. Ejo bundi nabwo. Yego. Haciyemo agahi gatoya nta n'ukwezi kumwe cyangwa abiri aciyemo. Yego. Umukozi yaje kuba umukozi yitwa Gandhi. Ntabwo nibuka amazina ye ariko ubwo na yashakisha. Yego, ariko n'uwo mugore arabizi n'umugabo warabizi n'ubuyobozi burabizi. Yamukubise ntaryari? Hari ntaryari? Yamukubise ari mu mugoroba. Eh. Nijoro. Umukobwa mukuhe kwezi muhe mwaka. Ni muri uyu mwaka turimo n'ejo bundi. Eh, ubwo byageze kuri. Byanditseho ariko n'ejo bundi bikurikiranye no kwirukana umugabo. Yego. Ibyo ndakubwira. Ehe. Hanyuma rero reka njye ku kibazo nyamukuru cy'ejo bundi. Ariko wari utubwiye ko watabaye gatatu ubwo ni kabiri utubwiye. Eh, ubwa gatatu. Eh. Ubwa gatatu nagiye yo nanone bampamagaye. Mhm. Umugabo yahagiye. Avuze nyirinzu ayishaka barakodesha. Eh, barakodesha umugabo yarayikodesheje umwaka wose. Mhm. Noneho nyirinzu amasezerano arangiye umwaka urangiye nyirinzu aramubwira ati nshaka inzu yanjye. Mhm. Beritara nubwo atahabaga yagarutseyo abwira umudamu ati nshaka inzu ariko Beritara yagiyeyo ntabwo agenda wenyine yabwiye mudugudu. Mm. Amugira tunyoherereza abantu hatavuka ikibazo nze kugenda njyanye njyanye n'umuyobozi kugira ngo hataza kuvuka ikibazo. Mm. Barampamagaye n'ubundi njyayo nsanga Bertrand yageze mu rugo babibwiye umugore aranga ariko hari haje n'uhagarariye nyirinzu kuko nyirinzu aba muri Amerika bari bamubwiye nawe araza. Mm. Haza muri umunawe. Yego. Nkuje nyine kwakira iyo nzu. Yeah. Tuhageze umugore yanze kuva mu nzu avuga ko bidashoboka. Mm-hmm. Ko inzu atayitanga. Mm-hmm. Bo ubwo kwanga guteza amakimbirane nahamagaye mudugudu nkunyohereje mubwira ko ikibazo kigenze atubwira ko uwo mugore aho kugira ngo batume atera amahane bamwongere iminsi yo kugira ngo yitegure. Mm-hmm. Ave mu inzu ariko ategeka Beritara ko niba yaramukode kuko Beritara yavugaga ko yamukodeshereje ahandi hantu uwo mugabo yavugaga ko yamukodeshereje ahandi hantu umwaka nanone. Yego. Atutanga inzu hanyuma njye nagukodeshereje ahandi hantu nubwo tutabana umwaka wose ariko dutanga inzu y'abandi. Mm-hmm. Umugore akabyanga nyine. Mm-hmm. Umudugudu yaramubwiye ati wowe uzamufate umanze umujyane uje kumwereka wamukodeshereje inzu mumwongere iminsi tube tumuhaye igihe cy'iminsi nk'itanu abwira uwo mugabo wari waje ahagarariye nyirinzu aturetse mu gihe cy'iminsi nk'itanu muzagaruke aba ari bwo ava mu nzu wa mugani ntabwo yava mu nzu atiteguye. Mm-hmm. Nyuma yaho ejo bundi nibwo bampamagaye bambwira ko Beritara yaje kwimuka n'ubundi mudugudu anyoherezayo ari no munsi bamenye iri ya cadre. Okay. Ati anyoherezayo ati genda ujyeyo wa mugabo araje kwimura umudamu nyirinzu arayishaka. Mm. Nagiyeyo rero mageze
nasanze Bertrand yinjiye hamwe n'undi mushuti wari ufite imodoka yarari kumwe n'undi mushuti wabo wundi nanone ntazi izina rye nange ninjira mu aho ngaho mushinzwe umutekano namudugutu none ubu tumaze kwinjira yego ubwo umudamu ninjiye mu rugo maze kwinjira mu rugo nsanga rwose abakarani bari gupakira ibintu nta kibazo gihari Bertara hari uwo mudamu hari ariko Bertara ahamagara umudamu aramubwira Bertara yagiye mu cyumba cyo hejuru yego inzu se mwifite salo ebyiri irageretse imwe iri muri kaje hasi indi iri hejuru yego Bertara ajya mu cyumba cyo hejuru asanga Jimu idahari yaragarutse abwira umudamu ati se mada ya Jimu yanjye ko ntayibonye iri hehe umudamu aramubwira ngo ngurambaza ngo ndabizi ati se karoba mu rugo iyi Jimu yagiye he aramubwira ngo ntumbaze ngo ntabwo mbizi ngo ntabwo inzi yo Jimu yagiye umugabo ati mada ati ndeba mu maso uko mubwira ngewe narimara ati ndeba mu maso mugora aramureba mugarumbwira ati atuzi ko nta nubwoba aturatinyuka kundeba mu maso koko ntugire nubwoba umugore ngo ubwoba bw'iki umugabo yarakase aramanuka aravuga ati ibintu biranyobeye ajya muri sare hasi muri ya saro yo hasi yego ngewe nasigaye hejuru ahantu hari utwuma gutya dutandukanye aho hantu iyo umanuka yugenda ku masikariye yego nasigaye hejuru ndi kumwe n'umudamu duhagararanye umugabo aragenda arazengera abura icyo afata n'icyo areka ubwo yagiye ku gikuta cy'inzu afata ifoto y'umuryango yari ihari ye n'umugore babiri yego arayifata mu ntoki noneho ntabwo yasohokeye aho twari turi ahubwo yasohokeye ku muryango wo hanze ugana mu gikari muri jaride kuko iyo sara ariko hagana hepfo muri jaride nko mu gikari mbese uko arasohoka asohotse umugore nawe twari turi kumwe ngo aravuga ngo aramubwira ngo iyo foto yanjye ngo ndekere ifoto umugabo yaramubwiye ngo ntago ifoto yawe nayikoraho alo yego ndakumva ndakurikiye ngo ntago ifoto yawe nayikoraho yego ngo ngewe ifoto mfashe ni yanjye ngo kandi nta bintu nshaka ndi kumwe nawe ngo nta bintu ngishaka ndi kumwe nawe ngo ndabona ibintu bikabije umugabo yarasohotse icyakora nanjye naramubwiye niyo foto naramuhamagaye ndavuga ni Bertrand niyo foto wayihuriye ndateza amakimbirane yego umugore yakase aho narindi gutya azenguruka inyuma aramanuka kuri ya masikariye ariko asanga umugabo yarangije kugera hanze umugabo yageze hanze ifoto ayikubita hasi umugabo kwibuye rihari yego kubera accident cyangwa abishaka abishaka ubwo yarikoze muri kadere y'ikirahure intego yashakaga kugira ngo akuremo ya foto yego akikubita hasi umugore yari yarangije kumugeraho tayari amuturuka inyuma umudamu yamuturutse inyuma amufata amuhereye inyuma umudamu afata umugabo yego noneho kuko Bertara amaboko akayashyira imbere ashaka kumwungisha ya kadiri noneho umugore nawe akajyana ukuboko aturutse inyuma ashaka gufata ya kadire ya Bertara urumva yego kugira ngo ayimwake amubwira ati nzanira ifoto umugabo akamubwira ati iyi foto ntayo nguha kandi sinyishaka ngewe ndayica muri kwa kumuzenguruka gutya ashaka gufata ya kadire yakojeje intoki muri ya kadire yamenetse ibyo nkubwira ni ukuri n'ejo bundi kuri ribu narabibabwiye ibyo nkubwira niko byagenze yego akozamo intoki akomereka akantu akomereka ku rutoki rw'igikumwe yego ni ku rutoki rw'igikumwe rwose biragaragara ifoto turayifite igikumwe niho yakomeretse yego araga ubwo abonye akomeretse yahise agaruka asubira inyuma akajya agenda agaruka muri salo urabona ukuntu umuntu azunguza ukuboko akubita gutyo ukuboko agakubita ukuboko amaraso yanyanyagiza ku ntebe muri saro hose ku buryo havuye amaraso ubwo amaraso yaravaga biragaragara yanyanyagiza ku makaro ahantu hose ahanyanyagiza amaraso nanjye ubwanjye nasubiye guhanagura imyenda nari nambaye kuko yarayanteye yanyanyagijeho yego noneho
akongera akajya kwataka umugabo akamukubita ibipfunsi tukamufata tukamwambira madahave ni imana ukugize ukoze mu kirahuri ntago umugabo agutemye urumva ntago yabishakaga ni wowe ukozemo ntabwo ari umugabo ugukase abigenza gutyo hashize nka minota nk'icumi araho mu rugo yarasohotse yatsa imodoka ye arasohoka umugabo cyangwa umugore umugabo umugore umugore nawe afite imodoka umugore yakije imodoka arasohoka aragenda ariko twe tukagira ngo agiye kwa muganga kwipfukisha rwa rutoki yego nyuma y'amasaha abiri cyangwa atatu yego ribu yaraje barazana yego bahageze ubwo nge nari nsohotse gato ya ngiye hanze kwiri ari umutwarasi yari imbere nange kumureba ariko ni hafi yaho ubwo umuntu wari uri gupakira amamagara atari ko ridirinji nange nahise ngaruka ndinjira yego bacinjira bahise babwira Bertrand ngo niwe Bertrand ati yego ngo najye mu modoka ajya mu modoka ubwo nasanze yagiye mu modoka yarangije kujya mu modoka umugabo wari uhari uwo mugabo wari wazanye imodoka yarava hari sinzi yari yaje mu modoka ye nawe arabigira abwira ati se uyu muntu mumujyanye baramubwira ati se mupfana iki uru umunyamategeko we arababwira ati oya ariko ndi umuvandimwe baramubwira bati aho tumujyanye uzahamenya ibyo mubwira n'abaribu bari bahari twarabivuganye yego ngiwe naba naravuze nti nibwo bwa mbere nabo ni ibintu bimeze gutya bisa gutya none mutwara si ndagira ngo noneho dufate tugere ku musozo mubwira ko kantu kanyuma eh umuribu umwe arasohoka yaramaze kwinjira mu modoka arambaza ngo muzenga ubonye ibiki ndamubwira ni ubwa mbere mbonye abayobozi bagera kuri tere bagafata umuntu batabajije abantu basanze kuri tere icyabaye ngo babaze ngo mbese byagenze gute arambwira ngo ese Bertrand mupfana iki ndamubwira ni Bertrand ntacyo dupfa nicyo dupfana nicyo dupfana Bertrand n'umunyarwanda nanjye ndundi ariko ikintu kinangaje nuko mwaza mugafata umuntu mutatubajije ngo tubabwire ngo situation yagenze gutya byagenze gutya byabereye aha byagenze gutya bo umuribu yarambwiye ati rero Bertrand icyo tumutwariye ntabwo ari ibyabereye hano atafite indi case ndamubwira nti abaye ari indi kesi atari iyaha ibyo byaba byumvikana ariko abaye ari iyaha mukaza mukamutwara nimutubaze uko byanagenze byaba ari ikindi kibazo ngo kuko byagenze Bertrand baramujyana wenda ariko nyuma ngo baje kumurekura nyuma baramujyanye nabo bamubajije basanga nta makosa afite baramurekura ko polisi ivuga ko afungiye kuri station ya Kicukiro ko polisi ubu ngubu iri kuvuga ko afungiye kuri station ya Kicukiro bo nta ibyo ngibyo ngewe nzi ko bamurekuye nanitaba kubasobanurira kuri ribu nyuma y'isaha imwe nawe yarahansanze ndi kubazwa bamurekuye bafitanye abana bangahe iyi famiye bafitanye abana batatu ariko mu makuru numvise mpari icyo gihe bwa mbere numvise ko umugore ashobora kuba afite mu we bwite abe ari babiri yego ibaruwa ari ne yanditse igaragaramo Dr Bosco uyu Dr Bosco hari aho mu muzi mu makimbirane bafitanye Dr Bosco ntacyo muziho none icyo ubwoko kigaragara mu makuru avuga ngo Aline ngo mu by'umugabo muziza harimo ubwoko hari icyo mukize mu makimbirane yakarambye bari bafitanye ibyo bintu bya moko ntabwo nakubeshya ko mbizi icyo nzi bigeze kuburana ubwo bwa mbere tujyayo umugore yamushinjaga ngo ntabwo baryamana ngo umugabo araza uwimundi ninde uwimundi ninde ngo umugabo ngo yanga kugira icyo amubaza ngo ahubwo akamubwira ko ngo anuka mu gitsina ibyo barabituburaniye ariko baza gushyiramo n'ikintu kijyanye n'ubwoko bwo bigeze babaye nk'abagikomozaho
umugabo akabihakana agatanga n'ibimenyetso bigaragara ko umugore we ashaka kumubeshyera ariko ntago bigeze barwana bapfuye ubwoko na munsi numwe bigeze barwana bapfuye ubwoko ariko kajemo uwo mugore akatubwira ngo ntabwo bahuza ngo ngiwabo baramwanga ngo kubera ko ngo badahuza ubwoko iwabo w'umugore nibo banga umugabo iwabo w'umugore w'umugabo ngo banga umugore umugore nawe umugabo nawe akavuga ahubwo ukuntu urumva yego ibyo bintu ari ibinyoma akavuga ko n'umuryango wabo wavuye mu bubirigi ukaza gusura umugore ahubwo umugore ngo akamwima abana ibintu bimeze gutyo yego urabyita ibyoroshye kumwima abana none muteka none se ko mwibaruwa ya Aline yandikiye umudugudu mwibaruwa ya Aline yego mu magambo ya Aline aravuga ngo umugabo aramubwira ngo uyu mwana ntidusa nawe ntimusa ahubwo asa na Dr. Bosco byabivuze ko ubwo abo bana babiri umwe ni Warine ariko babiri bo barabemera bombi babahuriraho reka nkubwire ni kibigaragaza eh kibigaragaza nuko kuva umugabo yavaho ngaho hari ibimenyetso bifatika kandi n'abaturage bazi ko ahaza buri gihe aje gusura abo bana be ahubwo umugore akamukingirana akanga ko yinjira akanga ko asura abo bana ikindi kimenyetso nuko amuha amafaranga umugabo aha amafaranga yiposho umugore ikindi kimenyetso nawe ugomba kugenderaho nk'umuntu wareba ibyo bintu ukabisuzuma reba umugabo ushobora kuba yararangije garanti y'iyo nzu babagamo akemera kongera agafata amafaranga akajya kwishyura inzu umwaka wose kandi atabana n'uwo mugore akamwishyurira inzu umwaka wose nawe ugitekereza abana babana nande abana babana n'umugore hey. Hey. Okay. Ariko umugabo yaje kubasura umugore arakinga ntabamuhe kandi ibyo natwe koko aratubwira tukabizamo tugasanga koko niko bimeze yamwirukanye yanze ko yinjira kureba abana ibyo ko bavanguye imitungo ku ngufu se ibyuko bavanguye imitungo se bo baturanira eh umugabo yatubwiye ko uwo mudamu yavuye mu Bubiligi akaza yagera mu Rwanda akamusanga hariya bajya gushaka abagore ubwo umbabarire kubivuga gutyo noneho babana igihe amushaka yanga guhinduranya umukobwa wigeze aramubwira ati wanteye inda umugabo aramubwira ati rero ubwo naguteye inda ndi umusore nawe uri umukobwa reka tuve muri ibyo byo kuvuga ngo wenda uzajya uhora umbaza ibyo bitunga abana ahubwo tubane nk'umugore n'umugabo ngo utunge umugore aramubwira ati ngiye rero ntabwo nshaka gutyo nshaka ko twasezerana uyu mugabo aramubwira ati nabyo ntacyo bitwaye kuko nta wundi mugore ngira gusezerana nawe ntacyo bitwaye ariko aramubwira ati mbo bamaze kubyemeranyaho umugabo yamubwiye ko bazasezerana ivangura mutungo yego umugore arabyanga batubwiye ko babiparitse nk'amezi nk'atatu umugore yaranze gusezerana nawe ivangura mutungo yego ariko kuko yabonye umugabo nawe ari icyemezo yafashe agitsimbararaho ahita yemera barasezerana mu mategeko ariko basezerana ivangura mutungo nuko basezeranye nuko mukuburana umugabo yatubwiraga ati mwabantu uyu mudamu aho namukuye ndamukunda ni umugore wanjye tubyaranye kabiri kose ndamukunda ndamwubaha yagombye kunyubahira naho namukuye ubuzima namukuyemo ari inde wubaha undi umugore yubaha umugabo umugore yagakwiye kubaha umugabo kubera aho yamukuye ati namuguriye imodoka buri kimwe cyose ndakimuha ibintu byose ndabikora urumva ati none umugore kabisa ibyo anyitura no gushaka kumfungisha yamukuye handi bashaka bamwe abagore abagabo bakunda abagore kuko naho hantu impamvu yavugaga ngo ashaka kumufungisha uwo mugabo ngo sinzi iyi sosiyete sinzi imishinga yora yego umugore nawe yabitubwiye hatubwira ngo uyu mugabo ngo n'umuntu iretira mushakisha ngo ishaka kumufunga ngo kubera ibintu yahombeje ukabona ashaka kuzana bavuga ibyacu ya acide
ibyo mugabo ngo yahombeje ngo leta n'umuntu ishaka kumufunga ngo ndashaka ko bamufunga ngakamvira ibyo mugira rwose n'uwo mutwara simubaje yakubwira ko niyo kesi nayo iyo guhomba kuwo mugabo n'umugore nawe ayizanamo mu manza zabo yego eh none muteka we ngisesengura mukora mu nzego zibanze aba bantu barapfiki bashobora kubunga bakabana kubibona gusoreza kugira nakubire kankubwire nakubeshe ikintu twabonye yego kandi twabwiye n'uwo mugore mu manza zabo zambira atari izi za kabiri twabonye ko umugore ashobora kuba afite abandi bantu bamushuka bashaka kwinjira mu rugo rugo kandi icyo gihe twaranabimubwiye yego afite abandi bantu bamuri inyuma bamushuka twamuhaye n'inama turamubwira tuti uwo mudamu wari uhari w'umutwara sibo ni umupantekote asengera hano mu mapantekote kandi uwo mugore nawe yaramubwiraga ati ndasenga akamubwira ati nge nkugira inama ibi bintu bisa nkaho bifite abandi bantu babiri inyuma kandi bakoshye yego muteka karame aho hantu Bertrand yakuye Aline murabizi neza ko atakijyayo ntago twabimenya na ahora mu rugo se kuko hari amakuru avuga ko akunda abagabo ahora mu rugo murabizi ko ahora mu rugo umba nkubwire naba nsebanije mvuze ngo wenda jyayo okay nibyo naba nsebanije none mutekano ari nkubajije urabona aba bantu inzego zije kubunga umuryango ukomeza ubane byashoboka mukurikije amakimbirane yabaho yarageze ngewe reka nkubwire buriya ubuyobozi bwacu ubw'igihugu cyacu ko bukora urakuzi yego kunga abantu ni ibintu byabo yego kandi urabizi ko inzego zacu kuva ku rwego rw'ibanze kugeza ku nzego zo hejuru uburyo bakora kandi ubutabera bwo mu Rwanda urabuzi ko bukora neza nge mbona basesenguye iki kibazo bakakinjiramo byaba ngombwa bakaza no kuri tere kuko ni ibibazo byagiye biba n'abaturage uretse n'abayobozi n'abaturage barabizi yego bashobora kubunga bigakunda kubera ko impamvu mbivuga buriya ikibazo iyo cyajemo ibintu nk'ibyo kikazamo n'abantu babinjirira babashuka nk'ubwo uwo mugabo yavugaga ko gym yayiguze miliyoni 18 akavuga ko hari umukiriya wari uri kumuha miliyoni 15 ahubwo yari yamuhaye avance y'5 arizo yari ari gukoresha yimura umuryango agira gute kumva ko gym yagiye egare ko nuwo yaririye amafaranga nawe bajya mu mitsi yego akatubwira ati ibi ndabigenzane nk'ayo makimbirane yose hari abantu abakarasi bari gupakira izo modoka hari abakozi bo mu rugo agira abakozi batatu amasezerano y'iriya kampani iriya y'abasekirite yo yari yararangiye nko mu minsi nk'ine bari batakiza bari barasheshe amasezerano abo bakozi batatu harimo abakobwa babiri n'umusore umwe yego haramutse hagize umuntu uza akavuga ati Bertrand mwayo makimbirane yaciye umugore mu maso cyangwa yamukubise urushyi ntasubiremo amagambo nkubwiye cyangwa umushoferi wari utwaye iyo modoka nawe yari ahari nabo bakire abandi babiri abasore babiri bari bahari hagize umuntu uza akakubwira ko ibintu nkubwiye atari ukuri imana yo mu ijuru n'amategeko abimanire urakoze cyane muteka reka tugushimire ku mwanya uduhaye mu kiganiro imbundo y'ukuri cya BNBFM umwezi ku mwanya n'umusanzu uduhaye kuri aya makuru urakoze munyamakuru imana iguhe umugisha murakoze cyane dukanye byose mu muyoboro n'ibiganiro bya sporo iyi niyo BNBFM umwezi nyayo turi sporo reka twihangane rero mwebwe mushobora kwibaza ngo iyi nkuru kuki mwayitinzeho ijambo ry'Imana riratubwira ngo umwungere mwiza ashobora guta intama 99 akajya kureba imwe yazimiye cyane rwose aya makuru hari mwebwe ashobora kubafasha mwebwe mwari muri za prejije navugaga mwashobora guca imanza ariko n'inzego zitanga ubutabera zishobora kuyashingiraho mu gutanga ubutabera bukwiriye koko mudukurikiye kuri YouTube mu buryo bw'amashusho nawe ufite uko byumva watwandikira kuri chat kwadusubiza ku mbuga nkoranyambaga za BNBFM mu mwezi cyangwa se ukwaduhamagara kuri telefone